Gahunda wari ufite yo kwerekeza mu Burusiya yihindure, indege yiyobye ize mu Bwongereza. Gahunda yo kujya mu Burusiya yihindure uze mu Bwongereza. Ngufitiye inkuru, manza wumve, aya niyo makuru. Hanyuma ahageze aravuga ati: "Mbashije kubona umuntu ushobora kukumara agahinda, mbonye umuntu ushobora kukumara agahinda, akagufasha mu mitungo n'amafaranga yawe. Nuba na perezida ubonye first lady." Ni umukobwa ntitaye ku bwiza bwe, ariko ku bwenge bwe ni akasamutwe. Mutesi Jolly ngo bamuvanye kuri hoteli yari ariho, bamuhagamagaza muri hoteli y'inyenyeri 5, bategura meeting yo kuganira. Ntabwo bigeze bamubwira icyo bamushakiraga, ahubwo babigize nka partnership by'akazi. Urabona dushobora gukorana. Mu yandi magambo mutari muzi muri buze gukurikira, uyu mugabo afite orphelinat. Sinzi niba mubizi, sinzi nabyo wari ubizi.